Abagore b'abakene n'abandi bantu b'abakene badafite amafaranga ahagije yo kugura ibikoresho, ubu sosiyete igomba kubafasha kugira ngo babone ibikoresho bakoresha hamwe n'inzu babamo, kugira ngo nijoro inyamaswa zo mu mashyamba zitaza kubarya. Nteganya ko ninzakura nzaba umusirikare w'umuganga. Ibyo byombi? Yego. Reka, amazina yawe witwa nde, ufite imyaka ingahe, wiga mu wa kangahe? Ibibazo ni bitatu. Amazina yanjye nitwa Nkusi Mutima Rana, mfite imyaka 9, niga mu mwaka wa 3, ubutaha nzajya mu wa 4. Nawe uri gushushanya rero, ubusanzwe urabikunda? Ubusanzwe ndabikunda, ariko nteganya ko ninzakura nzaba umusirikare w'umuganga. Ibyo byombi? Yego. None iyi nkuru wari uri gushushanya ni nkuru ki, igamije iki muri make? Nari ndimo ndashushanya inkuru y'umugabo w'umusinzi ataha mu rugo, yagera mu rugo mbere yari yarakeneje umugore we n'umwana, yagera mu rugo icyo gihe yasinze agatonganya umugore we akamukubita n'umwana akabirukana, maze umugore we n'umwana bakajya mu bihuru. Tugendeye kuri icyo ngicyo uvuze, urumva sosiyete ikwiye guhindura iki? Sosiyete ikwiye guhindura gufasha abantu b'abakene, abagabo babo babatwaraho nabi, bakabakubita, bakabatonganya. Abagore b'abakene n'abandi bantu b'abakene badafite amafaranga ahagije yo kugura ibikoresho, ubu sosiyete igomba kubafasha kugira ngo babone ibikoresho bakoresha hamwe n'inzu babamo, kugira ngo nijoro inyamaswa zo mu mashyamba zitaza kubarya. Inyungu nakungukiramo ni ugushushanya, wenda nk'ibi bishushanyo nkabyerekana cyangwa nkabigurisha nkabona amafaranga, nkazajya nyaha mama wanjye akabona ibikoresho yakenera hamwe na papa wanjye, maze namara gukura nkazaba umusirikare, nkazarwanirira igihugu cyanjye, nkaba n'umuganga uvura abasirikare, kimwe byose icyarimwe. Turagushimiye, uri umwana mwiza kandi ukomereze hano. Yego.